Man, tujye kureba wa muji nyine abanza tuvuge. Iki ni iki warunuwe? Nubwo korona yateye, ni ukujya umuntu yirira kasho, nubwo nta giceri cy'icumi umuntu yaba afite. Reka noneho nimanukire njye kureba ya maniga yanjye, turebe uko twabigenza kwicomora. Kiri gute wane? Umva n'ibintu bakinisi umwaka inzovu yateye iyo ngubu umuntu abayeho. Ni iki warunuwe? Hariya hirya hari umujama akunda gufasha abantu. Noneho ngewe nari nibereye mu kantu ko gukaragakara undi nyine gutya na gutya, twimanukira twigira hariya hirya tujya kumureba. Mwebwe se bimeze gutera? Nayo biseka tugende Ngo noneho niba ducomoke, ushobora man. ducomoke. Muri iyi korona ibintu byarazambye. Ubu nakagombye kuba ntembereye na hariya haraguru nkajya gushakaho na kamwe, ariko nkanjye w'umukire ubu nabuze n'aho naja, sinasohora n'imodoka ubu bahita bamfata. Ibintu byarazambye, ibintu byarakaze. Ubu ni ukuguma mu rugo pe, ubu ni ukubyihanganira, nta kindi umuntu yakora uretse kwicara agatuza, nta kindi umuntu yakora. Sha, muze hano kado. Bite amakuru ya muri korona ntobasuhuza? Neza. Bite ko mbona mumeze gutyo mujagaraye, muri kugenda nto muzi ko imihanda Inzara ifunze? yarateye kubera n'abayobozi nta biryo bakiduha, keretse uduhaye n'ibyo kurya cyangwa ukaduha. Wabaha akazi mwashobora kugakora? Twagakora cyane. Twitonze neza cyane. Mwicare hano mbashakire icyo mukora, mwishakire. Nibyo. Ndebe ko wanyohereza nk'10,000, ndabona nta mafaranga mfite yo kuri telefone. Alo, bite amakuru yawe se? Uri mu rugo? Nkeneye nk'10,000 wanyohereza nkahemba abana mpaye akarimo bari kunkorera hano. Ewana waba ungiriye neza pe. Sawa sawa, urakoze. Sawa. Urumva akagiza duhuye nako? Ubu iyo tutanyura muri iyi nzira koko, 10,000. Niba gusa tutanyura muri ino nzira tuba duhuye n'amashanyarazi. Sha, Imana iragahoreho pe, Imana iragahoreho. Ntagahoreho, azaza ahoraho ahubwo. Uno mukire ni umuntu mwiza cyane. Ngo hibaze iyo tudaca muri iyi nzira tuba duhuye n'imyaku. Hari n'igihe twari kugera imbere tugahura n'abantu tutarajya 10,000 bakaducanira. Byose baba we, 10,000 byose. Inzara yari yatwishe ubu. Imana ishimwe ahubwo himbazwe. Amafaranga y'amanyarwanda arahenda. Reka mpamagare umuntu kandi uwo muntu tuvuganye anyohereze ayo mafaranga, ndaje kanyaza. Ngo mbona uriya mukire ariyatse, aratubwira ati tube dusigaye hano. None reba amasaha ahageze. Yewe, ugiye Uriya atinze. mukire ni inyatsi mbi cyane. Wasanga yigendeye. Wa nimureke twitahire. Mureke twigendere, ariko buriya ibyishimo byari Abimenye bitangiye wapi, kutugera ibyishimo ahantu byagize inzara yaratwishe. Baba we. Ubundi tutahanye n'inzara. Inzara yari yagera. Ntabwo nyine twigendere. Twigendere numva wa mukire ari n'inyatsi. Hano.